tekereza amarira kuzura amaso inkoni ikamurura ikanyibutsa akarimisha no. Niba ujya ufata umwanya wo gukurikira ibitangazamakuru cyangwa ukaba ukunda gukoresha imbuga zicururizwaho umuziki, uko byagenda kose ntiwabura ko warahuye na zimwe mu ndirimbo z'uyu muhanzi. Ni umusore ukunzwe n'abatari bake muri iyi minsi, uri mu bahanzi batangiye uyu mwaka neza nyuma yo kwigaragariza abakunzi b'umuziki maze nabo bakamwereka urukundo rudasanzwe mu gitaramo cya The Ben cyabereye muri BK Arena mu ntangiriro z'uyu mwaka wa 2025. Uyu muhanzi kandi yagiye ashyira hanze indirimbo zitandukanye zagiye zikundwa n'abatari bake, zirimo iyitwa Bucura, Ndi kwikubita, Ngo, Si ibyanjye, Mayibobo n'izindi nyinshi. Yatangiye umuziki ari mu buzima butari bumworoheye, kuko avuga ko yatangiye kujya muri studio akora ikiyede, ariko kubera yari afite impano yo kuririmba neza ndetse no kwandika indirimbo, byamufashije gukundwa n'uwari we wese wumvaga indirimbo ze. Uyu musore inkuru y'ubuzima bwe iratangaje, kuko yakuze atabana n'ababyeyi be, rimwe wasangaga ari kwa nyirakuru ubundi ukamusanga kwa mushiki we. Ibi kandi byatumye guhera ku myaka ya 15 atangira kwibana muri ghetto. Ndarira ndavuga ati koko birabaye, urizagwira bibaye bikoko. Nibimbonye ku myaka yanjye 19. Uramaze kwiyakira kujye gusavinga 25 muri gereza. Yego. Uzira viole. Yego. None se waruzi ko yampano ku myaka 19 yafunzwe zira gufata ku ngufu umwana w'umukobwa? Aho ushobora kwibaza uti byamugendekeye gute? Ibi n'ibindi bibazaga ku buzima bw'uyu musore ibyo tugiye kugarukaho muri iki kiganiro. Turakubwira akantu ku kandi ku buzima n'amateka byaranze uyu musore kuva mu buto bwe kugeza amagingo aya, aho amaze kubaka izina kandi mu gihe gito. Hano hageze ni kuri Rotation Media. Kora subscribe kugira ngo utazongera gucikwa n'ibiganiro byacu kandi byiza bigaruka ku mateka y'ibyamamare tugutegurira umunsi ku munsi. Nge wumva nitwa King Sent. Ngwaye ikaze. Aho yanabyishari murana ishyaka ryo gutera imbere, ako nakabanga kanjye awili nuko sanza guhana. Amazina ye iswe n'ababyeyi ni uwo Rizagwira Florier, yamenyekanye cyane ku mazina y'ubuhanzi nka Yampano ndetse na Waboy. Yavutse mu mwaka w'2000, avuka ari umwana wa gatandatu, akaba ari we Bucura, kuko mu muryango w'iwabo bavukana ari abana batandatu. Yavukiye mu burengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyamasheke, akaba ari nawe yatangira amashuri yabanza. Gusa si ubuzima bwe bwakomereje, kuko umuryango we waje kwimuka maze uza gutura mu mujyi wa Kigali. Yampano we n'umuryango we bimukiye Kigali ubwo yarageze mu mwaka wa 4 w'amashuri yisumbuye. Icyakora ahita akomereza ubuzima bwe mu karere ka Bugesera kwa mushiki we. Nyuma yo kurangiza amashuri yisumbuye mu mwaka w'2018, Yampano yaje gusubira mu mujyi wa Kigali maze atangira ubuzima bwo kwibana. Nyuma y'umwaka yibana rero yaje kubona ubuzima bumugora cyane, maze yigira inama yo gusubira iwabo yongera kubana n'ababyeyi be. Nta kindi kintu cyabawe nese ngiye nigumira hano i Kigali, nkajya njya kubasura abantu bari bimukira Rulindo, ahantu bita za Nyabyondo higira za Skol. Ura muhanda rw'amaraso ubona mushyashya se. Urana ukuze mikiyede. Nk'undi musore wese rero, Yampano ntabwo yigeze yishimira kubyukira imbere y'ababyeyi ntacyo akora kandi akeneye kubaho. Yaje kongera kuva iwabo mu mwaka w'2019 maze yinjira mu mirimo y'ikiyede. Yampano ni umwe mu rubyiruko rwagize uruhare mu kubaka umuhanda wa Rwampara, aho yahembwaga amafaranga angana n'ibihumbi 2500. Icyakora icyo gihe yakoraga n'ubundi ataha kwa mushiki we wundi wari warashatse Kigali. Yampano avuga ko ibihe atazibagirwa ari igihe yakoraga ikiyede, aho yagize ati ibihe ntazibagirwa ni umukobwa nari mfite mu nzozi ntashakaga ko amenya ko ndi umuyede. Yaje kumbona rero ngerageza kumwihisha, aransuhuza numva ndasebye,
icyakora ikintu kibi yakoze nuko yahise anyanga. Uyu musore avuga ko kugeza ubu akivugana n'uyu mukobwa ngo icyakora badashobora kongera gukundana kuko aba afite impungenge z'uko ubuzima bubaye bubi yakongera akamuhinduka. Ariko kandi mu buzima bwo gukora ikiyede ya mpano ntabwo byigeze bimubuza gushakisha izindi nzira yakabyamo inzozi ze kuko yari yaratangiye kwiruka mu masitudiyo y'Inyamirambo nubwo bitari bimworoheye. Studio yinjiyemo bwa mbere ni Unlimited Records yakoreragamo producer Odilo. Nyuma y'igihe rero agerageza gukora umuziki ariko ntibikunde, yaje guhura n'umunyamakuru Emirene maze amuha ikiganiro. Icyo kiganiro ahamya ko ari nacyo cyamuhinduriye ubuzima. Nyuma rero yaje gukora ikindi kiganiro, abantu banyuranye bamugirira impuhwe batangira kumuha amafaranga ndetse abona na sosiyete ya TB Music ari nayo yamufashije kwinjira mu muziki. Ati nyuma yo gukora kiriya kiganiro abantu banyuranye batangiye kumpa amafaranga yatumye ntangira kugira icyizere cyo kubaho. Ndibuka ko hari n'abampaga 100,000 maze kugwiza 800 rero naje kujya mu rugo nyaha papa ngo yimuke aho babaga muri Nyabyondo. Ya mpano avuga ko uretse abamuhaga amafaranga mu nyuma y'iki kiganiro yaje no gusinyana na TB Music yanahise imuhindurira ubuzima bakamuha amasezerano amukodeshereza haba akurikirana umuziki we ndetse n'indi mibereho. Uyu musore kandi avuga ko yise ya mpano nyuma yo kubona ko umuryango we ari we wenyine wabaye umuhanzi usibye se wacuranze gitari muri korali. Ati ni ya mpano y'umuryango nyine kuko nanjye korali nayinyuzemo mu itorero rya ADPR. Ya mpano yeshuye uburyo yigeze kunyura mu bihe bigoye akiri muto ubwo yari afite imyaka 19. Mu biganiro bitandukanye agenda akora mu bitangazamakuru yumvikanisha ko yabaye mu buzima bushaririye dore ko yigeze no gufungwa amezi 2. Byageze saa 12 vya barampamagaye ati se kwa mukobwa hano mu gipangu ari marira ngo amufashe ku ngufu byagenze bimeze bite? Ndavuga ati namufashe ku ngufu ati kandi ari kurira n'abantu yamaze guhamagara abantu bose bari hano. Avuga ko icyo gihe rero yari yabeshyewe n'umukobwa w'umuturanyi wavuze ko yamufashe ku ngufu akamutera inda n'indwara zidakira. Gusa ibimenyetso by'abaganga byagaragaje ko uwo mukobwa adatwite atigeze anasambanywa muri icyo gihe. Mu kiganiro yigeze kugirana na Yago TV show yavuze ko icyo gihe ubwo yari muri gereza yigeze kwiheba bigera naho yanga izina rye uwo rizagwira kuko abantu bamusererezaga bakavuga ko iryo rizagwa ari ishyano papa we yashakaga kuvuga. Gusa nyuma y'ibi yaje gusobanurwa na papa we icyo iryo zina rye rivuze maze abona kurikunda anarikoramo indirimbo yanakunzwe cyane. Uyu muhanzi yakomeje gusobanura ko ibyo aririmba mu ndirimbo rizagwira bihuye n'ubuzima bwe bwite ko ari inkuru mpamo yiririmbagaho. Ati ibyo ndirimba mu ndirimbo rizagwira bihuye n'ubuzima bwanjye ku kigereranyo cya 99%. Suko atahuraga pamasai gusa yahoraga nzenguruka. Ya mpano kandi aherutse kwibasirwa cyane n'abanyamakuru bamubazaga impamvu yatumye avuga ko atazi Bruce Melody kandi ngo ari umuhanzi uzwi na buri wese. Ubwo yari mu kiganiro kuri televiziyo y'u Rwanda yavuze ko Bruce Melody atamuzi kuko nta hantu barahurira. Ni mu gihe umunyamakuru yari amubajije icyo avuga kuri Bruce Melody wari umaze iminsi avugwaho kudacanwa kana The Ben akaza kugaragara mu gitaramo cye. Undi nawe atazuyaje yahise agira ati Bruce Melody nta kintu mfite cyo kumuvugaho. Abagabo ba 1:55 AM nta kintu nabavugaho rwose. Ntabwo muzi Bruce Melody, ntabwo turahura, nta kintu mfite na kimwe cyo kumuvugaho. Uyu muhanzi yakomeje abazwa ibibazo n'umunyamakuru aho yamubajije uko yagize amahirwe yo kuririmba mu gitaramo cya The Ben, agaragaza ko byabayeho binyuze mu bantu ba hafi uyu muhanzi barimo Muyoboke Alex ndetse na Nopja. Avuga ko na The Ben nyuma baje guhura akaza kumubwira ko akunda ibihangano bye kandi ashaka kuzamubona ari kuririmba. Ati yarambwiye ati nkunda ibihangano byawe, nshaka kukubona uririmba indirimbo zawe. Uyu muhanzi kandi yavuze ko ubwo yaririmbaga mu gitaramo cya The Ben aribwo bwa mbere yarageze muri BK Arena. Ati nari narisezeranyije ko nzajya muri BK Arena ngiye kuririmba, nitaye ku gihe bizamfata maze mbona Imana irabinkoreye. Yavuze ko muri uyu mwaka wa 2025 ateganya kuzakorana indirimbo na The Ben. Ati muri uyu mwaka agomba gusohoka indirimbo yanjye na The Ben uko byagenda kose. Nukuri kandi ndizera ko bizafata igihe kirekire
ariko bizaba tariki ya 1 Mutarama umwaka w'2025 nibwo ya mpano yashyize kuri Instagram y'amafoto ari kumwe n'umukobwa arangije arandika ati ndimo ndakura. Iyo witegereje neza ku kuboko k'uwo mukobwa usanga handitseho izina Florie, ubusanzwe ari izina bwite rya ya mpano. Mu gihe benshi rero bari bakibyibazaho, ya mpano yahise yemeza ko uwo mukobwa yerekanye kuri Instagram ye hari umukunzi we. Uyu muhanzi kandi yatangaje kuri ya mukobwa ari we yihebeye nyuma y'igihe kinini yaramaze adakunda, ahavuga ko kuri we ubuzima butarimo umukunzi aba ari nka gereza. Ngayo nguko rero ibyo bimwe mu byaranze ubuzima n'amateka ya Florie cyangwa se ya mpano ukunzwe n'abatari bake muri iyi minsi. Uyu nawo ni umusozo w'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Wakoze kubana natwe kuri Rotation Media. Naho utaha, Imana ibarinde.